Hari ukuntu nyine kubafunda umuntu ajya basanga bari kuri tere bitana utuzina nta kazina bajya bakwita Kalifani Samuel bamwita ngo bamwita Rwabitwi mumwita na Kisekedi. So kubera iki mumwita gutyo? Asanga n'abantu bo muri Kongo. Okay, anyway, mu rugo nyine abashije kubakira muzehe wanje. Wow. Ari ahantu twubatse bamimba 3 ku munsi. Ukora iminsi ngahe? Akoze ibyumweru 2. Oh wow. Nubwo tuba aribwo tugitanya twiga revosiri n'iki gihembwe tugezemo ubu kibasha kuwagira ibintu bimwe ukoramo. We hari amafaranga wari wakoreramo? Harimo. Nkangahe? Nakoze icyumweru waguhemba ngahe ku munsi? 6. Bana ahubwo ngewe ndaje nanjye mpinduka umu engineer. Asoza yego. Ariko nyine naje kureba nsanga uriya wize short course nago aba afite ubumenyi buhambaye nk'uwabyize igihe kinini. Yego, icyo kibazo nanjye kucyukubazaho. Hari ukuntu umuntu ashaka kugenda agafata short course ni umwaka na amezi 6 uje kubyiga imyaka 3 yose. Ni iki mutandukaniyeho n'iki wowe umurusha ugiye kubyiga imyaka 3? Urumva nk'uwagiye kwiga short course we icyo yiga no kubaka gusa. Yego. Ariko twebwe twiga gusoma amapura y'inzu akomeye cyane. Yego. Kandi ikindi murusha ngiye ningera hanze ku isoko ry'umurimo nzabasha guhangana nawe ahubwo muhindure umukoreshwa wanjye. Okay, so amafaranga wakoreyemo nk'ubu ejo bundi duherutse kuva mu kiruhuko. Yego. Mu kiruhuko nagize gutya nsimbuka nyine ku ruhande gutya njyana n'umufundi mugenzi wanjye. Yego. Anshyiramo gutya nyine avuga ansobanurira abantu bagiye ku makazi. Ni umunyeshuri ukurikirana ibijyanye n'ubwubatsi. Rero bamembaga 3,000 ku munsi. Wakoze iminsi ngahe? Nakoze igihe kingana n'ibyumweru 2. Hanze usanga abantu benshi bari kubaka amazu buri munsi barubaka. Rero naje gusanga harimo inyungu kuko mu minsi iri imbere tangiye kwiteza imbere kuko iyo nkoze ngura nk'agatungo nkagashyira mu rugo. Waguze iki? Icyo kintu noneho gita cyifasha. Naguze ihene y'40,000. Uyekuye mu mafaranga wahembwe mu byo wize cyangwa n'ahandi wasanga ari papa yanaguhaye? Proud yabyo wasanga waba proud yabyo nyuma yaho ukazabona inyungu zirahari nyinshi cyane. Urebeye no hanze hari abantu benshi bakize nko gukora amapura. Usanga umuntu akoze pura akabona miliyoni nka 15 kuri pura imwe wenda y'inzu runaka bakoreye. Ubwo nyibonamo cyane. Kuko yavuze mugenzi wanjye mukava kanshwa gutaha akuraye amafaranga. Yego. Tumvikana uko nyanza gatibeti tangira gukira tukiri batoya. Aha. Unyuzemo gutaha akura amafaranga bakwishura ukiga. Uza kwigana kumenya bwiyongera n'ibyo yakoraga yiyongera. Hari amafaranga watanga sample kabataye narayakoreye nyine kuba ubumenyi maje kubona byatangiye kuma amafaranga. Ngiye nanjye nakuna ku munsi nakoraga 4,000. Nakoze iminsi 3. Iminsi 3 ubwo bisobanuye ko ni 12 kandi kava kanza ashaka ku attractingira n'abandi bakiri muri Troncom kugira ngo babe attracted yo kwisanga bakunze izi trade design. Yego. Ngiye nangira muri vacances natangiye membwe 5,000. Yego. Kandi n'ubu ngubu buri munsi nakoze icyumweru. Yego. Ubwo icyumweru yari iminsi 7. Nukuba 5 biraba 35,000. Yego. Muri ES Juru TSS ni ikigo giherereye mu karere ka Bugesera. Kiri combined cyangwa se kirimo abanyeshuri biga muri Troncom mu mwaka wa mbere, wa kabiri, wa gatatu, hakazamo no muri advanced level harimo muri senior 4 bafitemo MCE cyangwa se imibare computer na economics, bagiramo MEG, imibare, ubukungu n'ubumenyi bw'isi, ariko hakabamo n'indi form cyangwa se igendanye no muri TVET. Hano rero nibo nsanze barimo barakora pratique y'ibyo biga. Nshatse kubaganirizaho gatoya, so ndababaza amazina yanyu uko mwitwa, just mube free tuganireho gatoya. So amazina yawe, wiga mu yihe level, wiga yihe combination cyangwa se trade, mu magambo arambuye reka tuguhereho amazina yawe. Amazina nitwa Ndayishimiye Mugisha Samwe, niga building construction level 3. Aha.
Okay, wiga building kubatabizi ni bimeze gute mu kanya nkusanze hari ibintu wari urimo uravanga bigendanye n'iki trade utazi cyongereza yabisobanura mu buhe buryo mu kinyarwanda nigwa kubaka mu bijyanye n'ubwubatsi bw'inzu rusange z'abaturage yego okay so murakoze uri kumwe n'undi muntu hano rimwe na rimwe hari igihe tujye twumva neza bigendanye na TVET twumva yuko n'abahungu bisanga bagiyemo cyane nawe ndamaze nkubaza amazina yawe ninde bakwita nde wiga iki nitwa Ukushatse Nadina niga ubwubatsi level 3 ubundi biratangaje cyane kwisanga umuntu tuvuga ngo abakobwa kwisanga mu bwubatsi ni gakeya tubyiyumvamo twumva yuko ari imirimo y'abahungu wowe manzi tubwire wabyisanze mute wisanze uri kubitekereza gute kwisanga ugiye kubyiga nyine ngewe njya kubyiga numvise nyine binkomereye usanga nagezemo nsanga ni ibintu bisanzwe kubyiga nta bintu birenze biri okay mbega uteganya nk'umuntu ko ushobora kuba wabishobora ukumva nta mbogamizi bigutera kuba uri umukobwa cyangwa se kuba hari abantu baza bakakuba ati uri umukobwa ntiwabishobora ibi bintu nyine ntago ari ibyawe ntago izo challenge ujya uhura nazo nk'umukobwa yego ntago byabura uhura nabyo gusa nyine abacanege ntago babura gusa hari ukundi kuntu ushobora kubigenza nyine ukayifata nk'aho bitabaye okay hano hari undi musore nawe umurebye ushaka kuvuga ati hari ukundi kuntu wenyine atari ibyo yiga ariko murebye hano ku bikoresho byose afite ari kwerekana ko byanga bikunze ari umu engineer cyangwa se wa muntu ukora ibigendanye n'ubwubatsi amazina yawe bakwita amazina yitwa Shinyo Bright yego abaniga level 3 BDC mu Kinyarwanda n'ubwubatsi ni rusange kandi ikindi iyi trade abantu benshi ntago bayikunda cyane cyane ku bakobwa twajya mu myuga ariko umwuga iyo ukunze ko bishatse bigenda neza cyane kandi kwiteza imbere okay murakoze reka ngaruke kuri wambwiye harya amazina Mugisha ngiye nshaka kukwibariza kino kibazo hari ukuntu ama combination aba hari abiga zahe MCE Megi we waje mu bwubatsi muri building and construction ese nakaye kamaro uboni gufitiye aka kanya n'akamaro izaba igufitiye ejo hazaza muri aka kanya ni yihe benefit wasangiza abandi just ukababwira ikimaje kumva nyine ikugejejeho mu bumenyi bwawe yenda mbere yuko mbabwira akamaro kayo kambabwira mbace ku mateka yo kuza muri combination combination kuva kera narayikundaga yego kandi mu rugo nakundaga kenshi kubona abantu bubaka numva naje nazubaka yego niyo icyo cyatumye saba yuko naza kubwiga nanjye nkaba ndahangande kujya construction yego ikindi akamaro ifite ubundi abafundi cyangwa abenjeniyeri n'abaremyi yego aha n'abaremyi twebwe turimo ikintu kitabasha kubaho okay twe turarema ubwo rero akamaro ifitiye ahazaza nuko nshaka kuzaba nanjye umuntu ukomeye nkaba nakubaka n'izindi nyubako zitandukanye tujya kumva zo ku isi hatandukanye nanjye nkazaba mu engineer uhambaye okay hari ikibazo nakubarije ngo muri aka kanya hari byanga bikunze abantu mwiga ibigendanye na TVET batubwira ko muri abanyamafaranga cyane mukorera amafaranga anytime mwisanga murimo murayakoraho muri nyine mutangiye kuyaccessinga bitewe nuko muba muri kwiga ibyo bituma mujya ku buzima bwo hanze hari ubwo ushaka kuba wari watangira gukora ku mafaranga y'ibyo wiga ku buryo nubwo utarasoza kwiga ariko ukaba waratangiye kubona amafaranga cyane inyungu zatangiye kugaragara cyane zihambaye niyo mvuye aha ngaha nkomeza umwuga wanjye nkakomereza ahandi nkiyungura mu bitekerezo ndetse n'amafaranga ndayabona okay bitagiye kure cyane muri vacances wenda ushaka kuba utari ku ishuri muri vacances nahe mafaranga ushaka kuba warakoreye nko muri vacances ashaka ku attractingira n'abandi bakiri muri Troncom kugira ngo babe attracted yo kwisanga bakunze izi trade design yego ngiye nangira muri vacances natangiye 5,500
yego kandi n'ubu ngubu buri munsi nakoze icyumweru ubwo icyumweru yari iminsi 7 no kuba 5 biraba 35,000 yego niyo nabashije kubona amfasha kuza hano ku ishuri ndetse n'ibindi bikorwa bitandukanye. Wow, thank you, urakoze cyane. Reka mbaze nawe hari ikibazo nari mubajije, byanga bikunze waje mu bintu bikunze, waje mu bintu wumva byashoboka, we hari inyungu ushaka kuba kakanya wari wabonamo cyangwa se projection yawe ejo hazaza hawe hateganya wumva bizaguhindurira iki mu buzima? Yego murakoze. Inyungu y'ubu ngubu nyibonamo cyane kuko arabivuze mugenzi wanjye mukava kanshobora gutaha akuraye amafaranga. Yego cyumvikana uko nyanza gatibeti tangira gukira tukiri batoya. Unyuzemo gutaha ukora amafaranga wakwishura ukiga uza kwiga no kumenya ibyongera n'ibyo yakoraga biriyongera. Hari amafaranga watanga sample kabataye narayakoreye nyine kuba ubumenyi maje kubona byatangiye kuma amafaranga. Nje nanjye ku munsi nakoraga 4,000 nakoze iminsi 3 ubwo bisobanuye ko ni 12 kandi nibwo ukiri muri level 3 nibwo kibitangira ntagiye urabimaramo. Bisobanuye ko nugera level 5 uzaba warabaye engineer. Wow. Ndabyishe. Reka ngaruke kuri uyu mu sister wacu twabonye neza yuko nawe yaje amabikunze, nawe naduhe sample wigeze utangira gukora ku mafaranga yabyo mu gihe umaze. Ntabwo ndabaza kugira ayo mahirwe yo kujya gukorera amafaranga. Gusa nyine ndabiteganya mu minsi iri imbere ko ari igihe nzajya. Mu minsi iri imbere uri kubona iyi trade wajemo uri kuyibonamo ejo hawe heza hameze gute? Nyine utubwiye ibyiyumviro by'ejo hawe heza haba hameze gute? Nyine ejo hanjye hazaza mba numva nicara kuza nk'umuntu ukomeye mu bijyanye n'ubwubatsi cyane cyane mu bintu bya drawing. Icyitegerezo cy'urugero rumwe rwa drawing wenda nk'inyubako uvuga ati kabisi inyubako nzayubaka wenda mfite nk'ikino gishushanyo bimeze gutya ni nk'iki? Njye nyine ndashaka kuzubaka inzu ya mbere, nyine inzu ya mbere izubakwa ari nziza, ndumva nyine drawing zaturuka iwanjye. Wow, Imana izabigufashemo. So rero nari mbasanze muri practice nago nabakoresha cyane cyangwa se twakomezanya cyane ariko tuzayatubana uko bishobotse. Just ndabashimira cyane yuko mwaje kwiga kandi mukaba muri kwerekana umurava mukagerageza no kuba ibyo muri kwiga muri kubishyira mu ngiro. Igihugu kirabategereje, akazi karahari, akazi kari kuboneka. Hari ukuntu twiga batubwira ngo nta kazi gahari, ariko byanga bikunze muri fite example yuko nimba warakorewe mu 35 muri vac ukigera muri level 3 nugera level 6 uzaburi meter. Just a clash kuri mwese kandi Imana izabagenda imbere tuzahure na mwarabaye abantu badanje. Ibyo bize byose turi kugenda tureba ku mpande zitandukanye babagiye bajya mu byiciro bitandukanye kugira ngo bamenye byinshi ku byo biga. Hano hari abandi ngiye gusanga hano ngiye kugerageza kubabaza icyo biyumvamo cyangwa se uko biyumvamo muri iyi trade bajemo y'ubwubatsi, ikibamariye nicyo ishobora kuba yabafasha muri rusange. So reka dukomeze tube turi kumwe nabo. So amazina yawe ugire nicyo tubwira kuba wisanze muri iyi trade. Amazina yanjye nitwa Jano Franzima. Ko narisanze muri trade byiza ko narabikundaga. So nabijemo nyine bamwe baba bagukinege ngo bigiye kubaka kwiga si byiza, ugiye kwiga ubwubatsi ngo abandi babikora batarabyize, ariko nyine twebwe iyo tuje hano baranza akagusobanurira akanzu kamenya se ibintu nje kwiga bizangiriye mu maro. Nyine iyo umaze kubimenya nawe itawe nibwo ubasha kuwamenya yuko ibintu waje kwiga ari byiza ku buzima bwawe. Okay, ushyizemo akantu ko kuvuga ngo hari umuntu ukubwira ngo abikora ataranabyize. Nirihe tandukaniro riri hagati yawe wowe wabyize n'ubikora atarabyize? Tandukaniro rihari cyane. Nko mu nyungu uriga we ubwo bushobozi afite bwo kuba wakubaka urabumenya kandi ukajyana n'ibindi umurusha kuko ubasha kuba wagira ubumenyi bwo kuba wapatana, ubasha kuba wagira ubumenyi bwo kuba wapatana ntugwe mu gihombo nk'icyo we yagwamo utarabyize mu ishuri. Okay, akamaro bimaje kukumarira kuva wabijyamo? Akamaro karari
ko nk'iyo utashye nko muri vakansi ubasha kuba wagira ibintu bimwe ukora nko mu rugo ibyangiritse ukabikora yego kandi wabona n'akazi ukabasha kuba wakora kuko nubwo tuba aribwo tugitangira twiga revosiri n'iki gihembwe tugezemo ubu kibasha kuba wagira ibintu bimwe ukora. We hari amafaranga wari wakoreramo? Harimo. Nkangahe? Nakoze icyumweru waguhemba angahe ku munsi? 6. Bana ahubwo ngewe ndaje nanjye mpinduka umu engineer muzanyigisha. So thank you urakoze kandi uzakomeze kubikunda. So wowe just amakuru bakwitande niki watubwira? Nitwa Manziza Junior. Aba naraje kwiga bino zi TVET mbikunze. Kandi kwiga TVET mu iki gihe tugezemo nibyo byiza. Kurusha kwiga amasayanse kuko uzabane mu masayanse akazi yaba ari ikintu kigoranye. Akarusho nkatwe tutuye mu murenge wa Juru twegereye ikibuga cy'indege cya hano cya Bugesera kiri kubakwa. Ejo bone muzamwa namwe aba engineer bari gukoraye. Rero mu minsi iri imbere natwe akamaro bidufitiye dore hagiye kuza nyine iterambere. Abakira bamwe na bamwe bagiye kuza kuhatura bahubaka inyubako zitandukanye. Natwe twishimira ko tuzabonamo akazi kubera imyuga twiga. Wow, hari amafaranga ushaka kuba warakoreyemo ashaka gushishikariza abandi kwisanga iyi trade yanyu bayigiyemo? Urugero ndi mu rugo nyine abashije kubakira muzehe wanjye. Wow. Hari ahantu twubatse bamemba 3 ku munsi. Ukora iminsi ngahe? Akoze ibyumweru 2. Wow, thank you kandi courage sibyo tuzahora ubutaha. Twageze kundi umusore wanjye hano, we komeza akazi ndakubaza ntari buri no gukora ntacyo bitwaye. So amazina yawe? Amazina nitwa Benimana Enoke. Yes. Ugira ubuntu bwo guhitamo bijyanye n'ubwubatsi. Yego. Nko murabibona nyine ngo hano tugiye kubaka. Yego. Ikintu akantu nyine kameze nka kumba. Yego. Uyu ni fondasiyo turi kubaka. Yego. Ikiza kiri shami rero urabona ubwubatsi ku isoko ry'umurimo ni ikintu gikomeye cyane. Yego. Urumva kandi hari benshi bavuga ngo kwiga short course niyo byihuta kuko nyine ahita ajya ku isoko ry'umurimo. Yego. Ariko nyine naje kureba nsanga uriya wize short course ntago aba afite ubumenyi buhambaye nk'uwabyize igihe kinini. Yego, icyo kibazo nanjye kucyukubazaho. Hari ukuntu umuntu ashaka kugenda agafata short course ni umwaka na amezi 6 uje kubyiga imyaka 3 yose. Ni iki mutandukaniyeho n'iki wowe umurusha ugiye kubyiga imyaka 3? Urumva nk'uwagiye kwiga short course we icyo yiga no kubaka gusa. Yego. Ariko twebwe twiga gusoma amapura y'inzu akomeye cyane. Yego. Kandi ikindi murusha ngiye ningera hanze ku isoko ry'umurimo nzabasha guhangana nawe ahubwo muhindure umukoreshwa wanjye. Okay, so amafaranga wakoreyemo? Nkungu ejo bundi duherutse kuva mu kiruhuko. Yego. Mu kiruhuko nagize gutya nsimbuka nyine ku ruhande gutya. Njyana n'umufundi mugenzi wanjye. Yego. Anshyiramo gutyo nyine avuga aransobanurira abantu bagiye ku makazi. Ngo umunyeshuri ukurikirana ibijyanye n'ubwubatsi. Bagwende ngaha. Bamembaga 3,000 ku munsi. Wakoze iminsi ngahe? Nakoze igihe kingana ibyumweru 2. Ibyumweru 2 n'iminsi 14 nukuba 3 hafi 40,000 na bingahe na bibi. Umva ko amafaranga ari menshi ku muntu nkanjye ugitangira rero. Gucyo nashishikariza abantu bose bagiye guhitamo amatrade bazakomeza. Bakumve ko konse nyine ari ibintu bijyanye no kubaka gusa. Oya. Twiga n'amasomo asanzwe twiga nyine mbese n'ukuntu wazagera hanze ku isoko ry'umurimo ukabasha guhangana. Okay, courage just kandi courage kuko ndi kumva bifite amafaranga menshi cyane. So reka tugere kuri uyu musore. Amazina yawe just niki ibi bintu urimo cyangwa se ibyo wiga bikumariye? Amazina yanjye banyita Mugwaneza Evariste. Naje muri iyi konsi abantu benshi bankinege bambwira ko bidashoboka. Ariko iyo ndebye ku isoko ry'umurimo hanze nsanga abantu benshi bari kubaka amazu buri munsi barubaka. Rero naje gusanga harimo inyungu kuko mu minsi iri imbere atangiye kwiteza imbere kuko iyo nkoze ngura nk'agatungo nkagashyira mu rugo. Waguze iki icyo kintu noneho gita kimfasha?
naguze ihene y'ibihumbi 40. Uyikuye mu mafaranga wahembwe mu byo wize cyangwa n'ahandi wasanga ari papa wawe naguhaye? Nakozeho iminsi mike nongera ariko n'ubundi urumva nabyo byamfashije kuba nagura kuri. Tubwire nyine buryo wakoreye angahe, wakoze iminsi ngahe, wahembwaga angahe, wongeye hangahe? Nakoze ibyumweru 2 mpembwe 5,000 nk'iby'umufundi mu cyaro kuko ihembwa make. 5,000 oya ntago ari make, 5,000 nta mafaranga menshi bro. Kuko tugiye kureba ugiye kubara nk'umuntu uhembwa 70,000 ku kwezi bariho sibyo, ukabagabanya n'iminsi 30 byibuze byaba ari 2,200 bahembwa. Wowe 5,000 wamuhemba kabiri. Urumva rero ntago ari amafaranga makeya. So ku muntu rero niki washishikariza ku bantu bashaka kwisanga bize combination cyangwa se trading nk'iyo yawe? Ngiye ku muntu ashishikariza ku muntu ugiye kwiga ekonsi biroroshye nta bivunanye, bya mbere nuko ubyiyumvishamo weho ubwawe ukabyisangamo ukumva kubikunze ukaba proud yabyo, waba proud yabyo nyuma yaho ukazabona inyungu zirahari nyinshi cyane. Urebeye no hanze hari abantu benshi bakize nko gukora amapura, usanga umuntu akoze pura akabona miliyoni nka 15 kuri pura imwe wenda y'inzu runaka bakoreye. Wow. So ari ukuntu nyine kubafunda umuntu ajya basanga bari kuri tere bitana utuzina, nta kazina bajya bakwita Kalifani Samuel bamwita nde? Ngo bamwita Rwabitwi. Mumwita na Kisekedi. So kubera iki mumwita gutyo? Asa n'abantu bo muri Kongo. Okay, anyway, kuraje kubera icyo iyo bakwise gutyo muri kuri tere hari ikintu biguhangabanyaho kuko ni prodi iyo bakwise gutyo nabo baba bafite utuntu tuzana twaje dukora kugira ngo akazi kihute murabyitanwa mukikomeza kugira ngo amasaha yi. Okay, nawe noneho hari umuntu ukuvuzeho izina we bamwita nde? Bamwita umusaza w'imvi cyane. Okay, courage just ibyo murimo ni byiza kandi kude chapeau, umwuga murimo n'uw'ingenzi. Ejo hazaza h'u Rwanda tugiye kubaka kandi ni mwebwe muhafite. Sawa, thank you.